Nongeye kukwakira nanone muri rwa ruhererekane rw'aya masomo twateguye y'Ikinyankore. Uru ruhererekane twarebye ko ari rwo rushobora gufasha umuntu mu kwiga byihuse ururimi rw'Ikinyankore. Ubwo rero wowe tubonye bwa mbere, kora subscribe, kandi umuntu uri gukurikirana uru ruhererekane rw'aya masomo, nzi ko utazasigara nk'uko uri, ahubwo hari ikintu uziyongeraho mu buzima. Wowe utubonye, iyi ni channel twita Abavandimwe TV, yigisha umuntu wese wifuza kwiga ururimi atarazi. Nimba uri Umunyarwanda ukamenya Ikinyankore, nimba uri Umunyankore nawe ukamenya ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubwo rero kora subscribe nimba utubonye bwa mbere ahangaha kuri iyi channel y'Abavandimwe TV, tuguhaye ikaze. Reka dutangire n'isomo ryacu ry'uyu munsi. Mujye kubana nanjye Theo MC. Umunyankore aravuga ngo emikono, emikono, emikono. Umunyankore aravuga ngo emikono. Umunyarwanda ni amaboko, mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni amaboko. Umunyankore akongera akavuga ngo engaro, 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 engaro zanjye, engaro zanjye, engaro zanjye, engaro zanjye. Umunyarwanda ni ibiganza byanjye, ibiganza Umunyankore we abyita engaro. Engaro. Umunyankore akongera akavuga ngo ebyara, ebyara, ebyara by'ahangaro, ebyara eby'ahangaro, ebyara. Ebyara mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni intoki ziri kuri ibi biganza, intoki zo ku biganza, ebyara eby'ahangaro, intoki zo ku biganza. Umunyankore akongera akavuga ngo ebigere, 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 ebigere byanjye, ebigere byanjye, ebigere byanjye, ebigere byanjye. Mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni ibirenge, ibirenge, ibirenge ni ebyara, ebigere byanjye. Umunyankore akongera akavuga ngo amisho, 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 amisho ni amaso mu rurimi rw'Ikinyarwanda, mu Kinyarwanda ni amaso. Umunyankore akongera akavuga ngo ishoke, ishoke, ishoke ry'ahamutwe, ishoke ry'ahamutwe, ishoke ry'ahamutwe, umusatsi wo ku mutwe. Mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni umusatsi wo ku mutwe. Umunyankore akavuga ngo ishoke ry'ahamutwe, mu Kinyarwanda ni umusatsi wo ku mutwe. Ni iryo somo rero twari twaguteguriye kuri uyu munsi. We wabanye natwe ukaba ugejeje ku musozo, Imana igomeze kukumera umugisha. Nubwo amasomo atari maremare birenze, ariko ni magufiya. Nzi ko muri ubu buryo bwo kwiga amasomo magufiya ushobora gufata vuba vuba kandi bitakugoye, ahubwo biroroshye kuko uba wiga ikintu ku kindi mu buryo bwihuse. Ubwo rero niyo mpamvu twaguteguriye uru ruhererekane rw'aya masomo muri iki cyumweru, kugira ngo ushobore gufata Ikinyankore mu buryo bwihuse. Mwari kumwe nanjye Deo MC. Reka tuzahure ubutaha mu rindi somo rizakurikira iri ngiri. Muhage mukibyinira hanyu, Bavandimwe TV.